Ninja wicaye muri Siberi turayifungura. Muri Siberi? Muyita izina. Mushyiraho ibintu byose. Nta nibyo twari dufite ahubwo icyo gihe. Uwa mbere. Sinibuka ashobora kuba ndi uwa mbere cyangwa uwa kabiri. Hagati yanjye na Gasto. Hari uwakanzeho uwa mbere. Uwa mbere. Ariko wewe mwari muri kumwe muri Cyber muyifungura. Reka twama duhera kuko mwahisemo kuyita Teresia Wayso. Kandi ari izina rizwi nk'izina rya Gasto. Ntabwo impamvu twabikoze gutyo ni imwe. Twagendeye ku izina riri popira kandi ryari riri ku macano menshi. Anatugezaho igitekerezo yarabitubwiye. Atubwira ko nyine yifuza ko ariko yakwitwa kuko niryo zina ryari rihari kandi riri popira rizwi usibye hano muri Kenya ndetse n'ahandi. Naje kubwira ko canari yaje. Ibi bintu ntabwo biri muri angle y'intuza gusa. Ntabwo biri mu mafilimi. Ntabwo biri muri filimi cyangwa se muri komedi. Ibiturimo hari abandi byarayo bibayeho. Yego. Hari nabo wenda ejo bizubaho. Ariko icyo navuga, umuntu ntazaza bamuke ntazaza kibamo neza. Nimuhamagaye umuntu ngo dutangire. Cyangwa ukifuza umuntu n'imbaraga z'umuntu. Yego. Uzuhagarara ku ijambo. Ijambo wavuganye n'undi mugabo ukomeze. Nshuti bavandimwe ba Sultan Online TV twongeye kubaha ikaze. Mwebwe mwese muherereye ahatandukanye. Tutanze yambo mu by'ukuri kuri bene nyirakivuga bose aho baherereye ku isi. Ku migabane itandukanye, mu bihugu bitandukanye, dutanze yambo. Ni muri ya gahunda yo kumurikira rubanda. Ni nayo mpamvu mutubona hano mukabona imfura ku mbone zacu ndetse no kuri Mike Njeni Ikega 001. Hanyuma mbafitiye imfura. Muramubona mu ibere. Musa bimeze bite? Namaro wa. Murakomeye. Turamaro. Hari umushobora kuba afunguye ikiganiro agashaka kumenya uwo turimo tuganira uwo ariwe. Muravugana na Ntungane Lucky Ndasarara. Ntungane Lucky Ndasarara. Ariko hari nk'andi mazina ashobora kuba bakuziho. Izina ry'akazi rizwi cyane. Bakuze kunyita Mpazi Birego. Mpazi Birego. Ubwo wari ushaka iyo nzina waryise ushaka kuburaga abantu barekera aho ngaho ibirego cyangwa? Barege abantu batanga ibirego nyine bakabitanga nabi. Cyangwa se bakareguza. Bakareguza. Nibo waruge? Yego. Ubwo ni Mpazi Birego wo muri Teresia Wayso team. Nibaza ko muri amahoro nk'uko bitwemereye, natwe turi amahoro kuri station, turashima. Uyu munsi twaje hano ngo tumurikire rubanda, utuganirize, mu kutuganiriza, dusobanuze, udusobanurire, tukumenyeshe, hanyuma nawe ugire icyo tubwiye. Amakuru ya mbere dufite mbere yo kugira icyo tubwira, turashaka kutangariza ko utakiri muri timu ya Teresia. Murabintangarije. Turakumenyesheje kuko dufite amakuru ahagije y'uko utakiriyo. By the way, reka duhite twinjira tubive imuzi n'imuzingo neza. Ubushize naganiriye na bagenzi bawe, nganira na witwa Gasto Ilunga, Rudoviko n'andi mazina. Bukeye nganira na Aminadabu, nanone ni mugenzi wawe n'umuvandimwe muri team. Ndetse ari kumwe na Nzitonda cyangwa se Rutonesha. Turaganira ku kibazo cyari gihari mu kutumvikana kuri hagati ya team ya Teresia Wayso. Igizwe n'imfura zitandukanye, igizwe n'abadamu. Mu by'ukuri imfurakazi nziza zirimo zikora ibintu neza kandi zikamurikira rubanda neza. Hagenda hagaruka amagambo amwe n'amwe asubigwaho na benshi ugutandukanye. Teresia yatubwiye ko nako Gasto yatubwiye ko cano ari yiwe. Cano Teresia Wayso ni cano ye abandi barajoininze.
tuvuganye na bagenzi bawe batubwira ko Teresia wa Yesu mwayifu mwase ni igitekerezo icyo yari afite ni projet ayiha mwe nk'abagabo muri developer mwishyira imusozi Rwanda turayibona nuko baguma gutanga ibisobanuro bitandukanye bityo muri ya gahunda rero ntago twakumva bamwe ngo tureke kumva n'abandi ntago tubera nubwo tutabera hose icyarimwe ariko tuhabera mu bihe bitandukanye kugira ngo tukomeze kumurikira rubanda none twaje ngo twumve icyo nawe ubivugaho kandi ibyo bigana ndakeka ko wabikurikiranye utubwire utuganirize hari abantu ushobora kuvuga ati nari nshaka ngo numve Lucky umu editor wa wundi subscriber wa mbere umustar wo muri Teresia wa Yesu tugashaka kumva nawe ahumeke twumva uko byumva nuko abizi by the way tuba tumurikira Rwanda buryo kuri kuje hanze niko kwiza tuguhaye umwanya ijambo nk'imfura urarisangana murakoze cyane kuba mwadutembereye ndibaza ko mwagejejwe n'amakuru cyane ntabwo mwadusuye nk'inshuti ahubwo nyine mwaje mu kazi twatumikiye rubanda turabiyegereje kandi mwakoze cyane hanyuma ikibazo warumbajije nje nta majambo menshi ufite yo kubivugaho wari uvuze ko Gaston yavuze ko cano hariye niye kimwe nuko nanje ari yaje shaka kuvuga nka kurya mu nzu bazavuga ngo muno ni mwacu buri mwana wese akavuga muno ni mwacu sindiyo ndarisanga nyine umuntu akurura yishye ni yiwe ni yanje ni yazitonda ni yamina da mbese ni yacu ariko yavuze ko mwaje mukurikira brother kandi mwasanze Teresia ihari ihagaze gukurikira uvuze gukurikira bimenega ibintu byinshi ariko icyo nshaka kuvuga aho ngaho twakurikiye igitekerezo yazanye igitekerezo turagisupportinga turakora ariko ntabwo twakurikiye ibikorwa noneho tujye tuvuge ukuri neza tukuve inyuma cyane ya Teresia uza muri Teresia wa Yesu wasanze igeze kuki byibuze level runaka yarigezeho ninjye wicaye muri Siberi turayifungura muri Siberi muyita izina mushyiraho ibintu byose nta nibyo twari dufite ahubwo icyo gihe twari tutaratangira kubikora twari dufite akavideo kamwe ndibaza sinibuka neza iyo nje kumenya ko wenda bino bizaba mpamvu haranditse nari kuri kozinga ariko sinzi ko bizaba twagiye twafunguye cyane tutaratangira akazi neza akazi kaje gutangira cyane ihari se mu wayifunguye narindi muri cyber yes uba urayifunguye mu kivino niho twiboneye umuntu mbese niwe bavuze wahise biruka kuri email yawe ubu kanza kuri subscriber wa mbere wa mbere sinibuka ashobora kuba ndo wa mbere cyangwa wa kabiri hagati yanje na Gaston hari uwa kanzaho wa mbere ariko wewe twari turi kumwe muri cyber muyifungura reka twamaduhera kuko imwahisemo kuyita Teresia wa Yesu kandi ari izina rizwi nk'izina rya Gaston ntabwo impamvu twabikoze gutyo ni imwe twagendeye ku izina riri popular kandi ryari riri ku macano menshi anatugezaho igitekerezo yarabitubwiye atubwira ko nyine yifuza ko ariko yakwitwa kuko niryo zina ryari rihari kandi riri popular rizwi usibye hano muri Kenya ndetse n'ahandi izina nta kibazo izina ntacyo ritwaye igikuru ni ibikorwa so n'ubundi kugeza n'ubundi ntacyo ritwaye kuba yitwa Teresia ahubwo abantu bari mu kubikonfuzinga ukaba wumwita Teresia kandi ari brand yani brand ya company kuki se ubungubu bibaye ngombwa ko yitwa Ndasarara hari icyo byagutwara hari aka proud wakumva yuko ari wowe nyiri nako nakumva kuko n'ubundi ni ikintu gihuriyemo n'abantu benshi yiswe gutyo rero ntiba bivuze ko ari yaje ahubwo ni izina rihuriyemo abantu benshi twabyemezanyijeho bizakunda mwa muratangiye gukora bamwe birutse ku ruhande bashatse ama location nawe uravuga ati njyewe ndafunga inguni ya kamera
uyihagararamo tubona episode kuri episode tubona byinshi birimo quality by the nziza rwose eh? Thank you ba baratubwira ngo niwe wari in charge byaba ariko kuri in charge ya yeah, edition yose ntabwo nariwe ahubwo n'ubu nyine ndewe okay yes n'ubu niwe ushinzwe icyitwa inshusho ishusho rya ndetse amashusho ya Teresia wa Yesu na editing upload ibintu nk'ibyo nyine bijanye byose na computer na sound sometime ikora na muhanga ryose no kuvuga ngo digirwa handi muri Teresia Yesu ariko ari karari wawe Antiri ni ahirigwa. Yirigwa anje rekana. Dihorayo. Kuko nta wundi tubifatikanyamo. Niyo mpamvu bivuze gutyo. Iyo hari undi tubisaidia namo. Ryari kuje kuhirigwa nyine kuko ari. Hari n'abantu bavuze ati gasaravuga ngo nyiri cano gute nta password agira ko mpaza ibirego ari uryamanye password bimeze bite ni gute? Izo ngizo ntacu ntacu kugira password ntacu bivuze. Ntacu bivuze. Igikuru nuko abantu baba bakorera hamwe yego n'ubu nyine undi warose ayikenera muri timu yayibona ntabwo ari ukuvuga ngo kuba nyifite ni ibanga umubare w'ibanga ariko kuri twebwe si umubare w'ibanga nshobora kuyiha umuntu mpamvu n'uri tayari kuba yaprodinga nawe ukamuha password so ntibivuze kuko kuba mfite password ntibivuze kuko ibintu byose mbese amabanga ari juye afite ahubwo nuko ari je accessinga cyane sina cyane kenshi ni je accessinga kuri channel that's why mfite password mfite password nuko hanyuma iyi bombori iri muri timu ya Teresia wa Yesu ati ni anje kana ukabuvuza ati wungikanye na bagenzi bawe bavuga ati iyi ni brand ni company ntago ari ikintu cy'umuntu ahubwo ni ikintu cy'abantu ico yazanye n'igitekerezo agiha abagabo natwe tukimanukamo tugishyira umusozi uyu munsi ukaba wumvishije aya makuru ukimara kumva ko irunga yisubije umutungo naramubaje by the way ntagushaka gukura nk'abandi basirikare bimeze bite ko aravuga ati nta mutungo uri muri Teresia namwe ati umutungo kwanza ni Teresia wa STV umutungo wa kabiri hari ama contract mwari mutararangiza uwa gatatu hari equipment ntagushaka kuvyikubira wewe ukicumva aya makuru niki cyahise kiza muri wowe hari kuri umuntu avuga ati iyo mbimenye byari bihagaze gute ukimara kumva ayo makuru kimara kubyumva nashimiye imana kuko mwebwe abanyamakuru mubonye mubonye isoko nubwo ushaka kumurikira rubanda no je ntacu byantwaye n'ubu nyine ntacu bintwaye kuko n'ibintu ntibishoboka kandi tubyabaho ni ibintu wenda mbese nawe ntago uri kumwe n'abagenzi bawe ntago bivamo ntago byashoboka ntago ari ukuvuga ngo ndi kumwe n'abagenzi bawe ahubwo ni ibintu nyine bituvikana ntiwovuga ngo natandukanye na biramutse bibaye byo biramutse bibaye byo ni kwa kundi ni kanisa ricikamwe abantu ba Kristo bakabyakira mwabyakira ariko nyine ntibiriho sino tandukana na Gaston sino tandukana na Paul tandukane na Eric ku bintu nk'ibyo gusa hari kimwe gishobora kuzadutandukanya turi hano dusa n'abari muri transit umuntu uri inyuma ni jewe uko muja mu bindi bihugu bitandukanye ni nako brand ikomeza kwambuka imipaka so niyo narivuze byodutandukanya nabwo byodutandukanya nyine kudakorana ariko contact none se biramutse bibaye urumva nyine ko wabyakira ibaze nk'amajoro waraye kuri PR uri ku editinga ngaho sound ntibyahuye synchronizer ntibyahuye ntabwo uwo muntu wose kweri wakwemera ukavamo gutya cyangwa wavuga ati njye amashusho yanjye ndayabrose ntabwo nayabroka kubera ko naje nubwo nakoze akazi ariko naje hari ibyo nakuyemo hari umusaruro waredi wamaze sinayaburoka kandi kuyaburoka si wo muti ariko ntibyanabaho ntabwo byabaho nguhaye preve ko biriho yizana kandi siwe yarabivuze yavuze gute yavuze ko canari yiwe kandi vuba ngazanye amategeko utazumva ari ebo naje kubwira ko canari yaje
ubwo ni mwanya ni mwacu ni mwacu uko mbivuze ngo ni yanje niko nawe yabivuze niko Erika ashobora kubivuga niko Paul ashobora kubivuga niko Nyamwiza ashobora kubivuga ni nako uko terme twakoresha niyo mugomba kumva nimba vuze ngo ni yanje ni mwacu buri muntu ari sanga nimba musanze hano mu rugo mumbaza ngo cara ni yande kubera ko ndije nyine ndabwira ko ari yanje nituba twicaranye twese ni yacu ni yacu none se ko byahindutse heruka inzira muci byahindutse musaza yavuze ko canari kandi heruka muci jewe makuru yose mbayafite ufite ibice uruva rero wagira yuzuye kundusha kuko nje navuganye nawe ntimwerutse kuvugana hari beef ubibwiwe neke hari beef kuko yarantumye ngo mbabwire yuko mwatashe mapema sana nyuma wowe twavuganye saa tanu n'iminota cumi n'itanu gasito twarangije kuvugana na saa yine na mirongo itanu n'itatu ntago ari gasito y'irunga ubona undi gasito y'irunga hariho na ti gasito ti utimu cyangwa se terezi ntago yaba terezoro ntabwo byakunda ntabwo urakwitwa gasito terezoro urumva twavuganye ariyanse twavuganye paul twavuganye duhora tuvugana muhora muvugana ibyo tuzemera ari uko twahageze ari uko mwavuze ko ibyo mwatubwiye ahubwo wowe icyo wagakoze kugira ngo byemere nuva wahuza timu kandi bo mudahura kubera ko tudahura beef last time ku wundi wa gatandatu niriwe igitenge ntabwo ariko mwabivuze nirirwanye na paul turakureba minadabu tuhave twamuha icyayi mwanya mwiza tuhave duhamagara gasito yari ari bize ndataha mfite amakuru ko mutabivuzeho mwaganiriye ibindi ntabwo iyo sitori mwayikozeho kuko nyine gasito atari ahari mwari mumushaka ngo mumuhe ukuri muramubura tumuhe ukuri kuwe ukuri nyine yuko ibyo bintu bidashoboka ko hari icyo mwakoze none se nshoga yari yarabivuze amakuru yari ahari yarari kuri yarahari yari mwarimu utarashyira kwitangaza amakuru ariko ahari kuwundi wa gatatu wo hirya wikendi cy'umweru gasito na nyamwiza bahagazemo saa yine bavuyemo saa kumi n'ebyiri baje kunsura baje kureba nimuki rero ntiwagira na bifu n'umuntu ari yagukurikira iyo wimukiye ngo aje kugusura ahubwo mwebwe abanyamakuru ufite amakuru y'uko yaraje kureba video wari ufite zo kweditinga aho zigeze kandi aje kubwira ati ntuzi apodinge ndazihagaritse wakubwiye ko ari kubeshya ngo uhe igihamya ukizane ntabwo mwafunguye video mwenda kureba aho igeze ngo ntabwo mwarebye amavideo epizode umaze kweditinga uko zingana ntabwo mwabivuzeho ibyo ama epizode bari basanzwe babizi n'ubundi bazi umubare twakinye umubare twakinye urazwi ndawufite wose uri furu hariho epizode imwe niyo iri kuri cano izindi zitatu uwo munsi wa gatandatu nawe nazimanukanye zigeze igitengera izindi ndazifite ufite amakuru ko gasito yaje hano muganira kuri epizode zabuze nyuma y'aho wimukiye nta epizode n'imwe yabuze ni gasito yabikubwiye nimba yarabikubwiye afite zingufashe zikwereke ndagufashe ndagufashe zikwereke gasito iyo rishobora kumucaho nawe nyine kuki andatamuki kuki ritamukiyeho ngo ntago nageze kwa ntazi ibirego yakubwiye ko yaraje kureba amapizode kureba biri mu byatumye ndetse mutakomeza kwa prodinga ngo warimutse sinzi nimba zimwe zaragiye amasada yaragiye atibuka none umuntu akubwiye ko impamvu tutaprodiza ari ukugira ngo mubanze mutugereho ibyo babyemera ntabwo ari ukugira ngo tubagereho hari amaepizode yari afite ikibazo yaje hano kureba ibyo mwarimu ntabwo mwakoze kuri iki kibazo cya televiziyo wese ngo tubikoraho ntabwo mwakiganiriyeho ngo muvuge ati nuku uburyo wavuga ngo ntitwakiganiriyeho mbese ariko mwavuze ku maepizode yaraje kugura ati ntuyashyire hanze ntabwo ari uko bimeze ayo makuru siyo noneho reka tugire gutya ngenera ubutumwa kuri gasito wisubije umutungo ukaba ugiye gutaha nta mutungo wisubije nta n'ubutumwa ufite video ngewe yizane yipureyingi kandi iri kuri sultani unyereka ahantu yabivuze ndere ngo usubize cyane niyanje abandi baje bankurikira rwose ibyo nakubwiye mbere wabyumvise oke nabyumvise ariko ngenera ubutumwa nyuma y'aho atangiye amakuru y'uko mutaje ubutumwa
nganira gasita ubutumwa ko namwe muza ko yirukanye mubwira ati bye sigara amahoro nawo mana nawo ntizo kunda nawo ushobo ariko bira mutse bikunze wabyakira bira mutse bikunze wabyakira kimwe nuko ikanisa ricika mu nyinuka ngahita mu hari ni gihe cyane cyikamo ntoro nakurika ibice bibiri ugafata iyawe wewe ushobora kuba utarabira ariko ku bindi binyamakuru makuru arahari cyane n'abafana barabizi abafana none reka tugende ubutumwa gucya ku bafana babonye muduha umuferirizo nyuma muba nk'abashyizeho aka break nyuma noneho baza kumva ino nkuru ko mwatandukanye ko hari bombori ko mutangiye ko nuko nk'umuti baherutse kuvugutira Gaston uri kuri Sultan vuba ahangaha rwose bamubwira ati ushikigwa iyo ngiyo ibyo ntibishoboka nawe utubwiye ko bidashoboka noneho ku mufana ngaho munganira ubutumwa umufana porcentage yarafite z'urukundo cyangwa degre ziyongera ntaho twagiye turare kandi hari n'igihe wanava no kuri televiziyo ugasanga ajuruje kuri Sultani nanone bazaguma kubona bazombona ku yandi macano no kuri televiziyo sifite kuhava ndahari kandi ndakomeje so ibingibi byabaye ntibigire uwo bihungabanya kuko ntabihari urareba ubivuga nijo bivu ariko hari abandi bavuga ko bihari abo ngabo baba bagise barahari kandi biranahari ubwo umufana yongera urukundo ariko reka nkubaza akabazo kamwe burya buri muri brand haba hari n'abantu benshi famiye igizwe n'abantu benshi ariko brand company ibifite amategeko agenderwaho impamvu ashyira amategeko ni ukugira ngo buri wese yibalancing ejo hatazagira umuntu witirira umutungo n'usohotse asohoke afite amategeko amurengera ntarengane nyuma y'ibi byose nta kantu ushobora kuba aratekereje ati tugomba gukora constitution cyangwa se amategeko agenga timu kuko buriya ibihari nibyo bivugwa kandi abantu bareba ejo kuko uyu munsi muri brand iracyari nto ejo izakura ejo hari kuzaba ufite izindi kampani hari icyo ushobora gutangaho igitekerezo cyangwa se kubyumva mu buryo bw'amategeko ashobora kurengera umuntu in case icyo nabivugaho ni mu mategeko ndibaza ko Gaston yabikubwiye ntiyakubwiye iby'amategeko ni we mbajije nyine nizo nari nkubajije yabikubwiye ayo mategeko arahari gusa harimo kuri nyuringa nyine amategeko agenderwaho ikintu cyo nemera umuntu ushobora guhaguruka akavuga ati ngiye mvuyemo ntawe ushobora kumwitanga ariko ntawe uhaguruka abwira undi ngo vamo ahubwo umuntu yarikwesitinga akavuga ati ngiye mvuyemo kubwo impamvu ibyo ngibyo ni ibintu bishoboka hanyuma uretse no kuba umuntu yafite inshingano muri televiziyo wese akaba afite izindi nshingano ku zindi cano urabona ko mukina filime kandi umukinnyi ni ibiraka siko bimeze ese ntago murahejwe kuba wakinira abandi ntabwo duhejwe kandi ushobora kuba waratubonye ku yandi macano n'uyu munsi cyangwa ejo hari aho tubona
taho duhejwe naho muhejwe kuko mfite amakuru ko hari n'izindi ziri kuziko vuba ngaha zigiye gusohoka nyinshi bombari bombari yahagaritse byinshi ariko ni byiza cyane nubwo tuba tubaza gutya ntabwo tuba twishimiye itandukana ry'abantu by the way cyo twakora ni byiza kujya amategeko arengera buri muntu wese kandi buri projet yose barayiganira icyo twakwifuriza timu musenyere ku mugozi umwe mukorere rubanda nicyo nyine nicyo cyifuzo cyacu kandi nayo ntego senyere ku mugozi umwe kuko ufite icyo ushoboye Therese adashoboye ufite icyo ushoboye Amina Dava adashoboye ariko mwese iyo muhuje mutanga ubundi kintu kuriya n'Imana yageze umugambi wo kuducungura siyo yaje yego yarohereje yarohereje ohereza Yesu Yesu ageze narabikora arangije kubikora aho nako n'ubundi atazoguma ino asiga abandi 12 bagi 12 niba bakongeje abandi kugeza uno munsi kugeza nawe bikugeze ni ukuvuga ngo nimba Imana yarayifashe kohereza Yesu ni ukuvuga n'umuntu ntiyogera ntacyo kwishoboza kandi umuntu agizwe n'undi ni mube akanyabutatu mu busenyere ku mugozi umwe umuntu ahisha intege nke za mugenzi we wunganire mugenzi wawe tumukontredire opposition ntacyo imaze ahubwo icyo ikora idindiza iterambere pazi birego reka tugane ku musozo umufana ngo yongere urukundo ubwo butumwa bwa pazi birego noneho basi mu kivuye wavuze ko ibyo bidashoboka ngaho tubwire the next step kuri Theresia wese tuge gukurikiraho guhera ubu turimo tuvugana ntabwo nakubwira ngo ejo cyangwa kubwire ngo next week haracyari utubazo nta tubazo duhari birasaba gutegurwa ndibaza ku bisi birasaba gutegurwa amascript anyugwemo bongere bayacishemo amaso amarocation ashakishwe imyanya ishakishwe urabizi ko twese turi abantu imyanya ishakishwe then dukore ariko ntabwo bizafata igihe ntabwo bizafata igihe turagushimiye gusa ubutumwa natanga yego bugufi cyane ku bwoko bwacu ibi bintu ntabwo biri muri angle y'intuza gusa ntabwo biri mu mafilimi ntabwo biri muri filimi cyangwa se muri komedi ibi turimo hari abandi byarayo bibayeho yego hari nabo wenda ejo bizubaho ariko icyo navuga umuntu nazaza bamuke ntazaza kibamo neza nimuhamagaye umuntu ngo dutangire cyangwa ukifuza umuntu imbaraga z'umuntu yego uzuhagarara ku ijambo wavuganye n'undi mugabo mukomeze kugeza ku mwisho biri mu makanisa yego biri mu maminisiteri yego ibyo ntaho byatugeza kandi ntaho wakwishoboza ntiwo kwita ikintu ngo ufatikane isura igira ryawe hari icyo mugenzi wawe akurusha ufatikanye muje imbere kandi nimba ubona wowe ubyishoboza wenyine haguruka wenyine ureke utangire wenyine ureke gushaka gusukuma abandi bigeze ku kantu urakoze cyane ibyo ni ryo jambo na Nzitonda yatanze nk'ubutumwa icyo mwavuganye na bagenzi bawe cubahirize asigaye mukorera rubanda turagushimiye icyifuzo cyacu ni uko tuzabona Theresia yongeye gusenyera ku mugozi umwe igakorera hamwe birahari ntawe yego nimubikore bijye hanze rubanda ibibone tubishimire Imana namwe nk'imfura mwabikoze turagushimiye namwe mwakoze cyane aho utaha kuri Mike ni 001 wari kumwe na Pazi Birego ndasarara Lucky yes thank you welcome